bamerewe bate Rwanda? None se we namwe ibintu mwarabibonyera ngo Ruvuyanga wa Radio Rwanda ngo yaravuze ngo rigana icyaha n'ikimuhama azahanwa. None se we igitangazamakuru cyitwa SKFM cyanditse inkuru nayo kigira kiti umunyamakuru wa Radio Rwanda yiyandikiye inkuru aravuga ngo rigani Rugaju icyaha n'ikimuhama azahanwa. Ngo ni umunyamakuru wa Radio Rwanda bivuze. Natembereye ku mbuga nkoranyambaga zose za Ruvuyanga ariko iyi nkuru nta hantu nayisanze. Ruvuyanga kimana kubona iyi nkuru ari wowe wayikoze ngo yahise yandika ku mbuga nkoranyambaga ndetse ahandikamo amagambo y'umutuku avuga ngo fake news, ati inkuru nta hantu murere nayo, iyi nkuru ntago ari njye wayanditse. Ariko se ibi bintu ko namwe mwabuze ku mbuga nkoranyambaga mwifungwa rya rigani Rugaju mwigeze muyibonara? Abantu bati ni babandi biyitirira umunyamakuru wacu dukunda ari we Ruvuyanga. None se we Ruvuyanga inkuru yaba yarayanditse koko? None se we ko natembereye ku bitangazamakuru byose bya Ruvuyanga ariko nkasanga iyi nkuru n'ahantu iri, ntiyaba ari umuntu wamwitiriye hanyuma akayandika nk'uko bajya bandika n'ubundi ku gihe nabo bakababeshera inkuru bashize mu mabara, muri ya mabara y'igihe bakandika inkuru igira iti ibi bintu birashinjwa uyu muntu, ariko mu kanya gatoya ukabona igihe cyanyomoje ayo makuru. None se we byaba ari byo byabaye kuri Ruvuyanga? Ariko se ubundi we tutaretse amagambo menshi, ubundi rigani icyaha n'ikimuhama koko ntazafungwa? Ibi bintu byakomeje kuvugisha abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, bari kugenda babyibaza ari benshi cyane. Ariko se uyu munyamakuru wacu Ruvuyanga wagiye wifuriza abanyamakuru bagiye batandukanye kugenda ahantu bagiye bakazaha bakaronka, murabyibuka avuga ngo mwicika igikuba aragaruka vuba. Uwo nta wundi ni Lorenzo wari wahanwe amezi 2. Ariko nanone amaze kugenda ubwo yarageze kuri SKFM yaramubwiye ati imirimo myiza aho ugiye uzahaha uronke. None se we yaba ari wowe wanditse aya magambo? Ariko nanone kuyandika nta kibazo kirimo, ahubwo ikintu kiri kugenda kigarukaho nuko nyine ashobora kuba yarayanditse hanyuma ibitangazamakuru byatangira kumuvugaho agatangira kuyihakana. None se we Ruvuyanga niba ari wowe wanditse iyi nkuru hari icyaha afitera? Ibyaha nibihama rigani Rugaju ntazahanwa koko nk'uko byavuzwe? Gusa ikibabaje iyi nkuru ikimara kujya hanze, SKFM ikimara kwandika cyangwa se ikimara gukora kopi y'iyi nyandiko ya Ruvuyanga, yahise Ruvuyanga nawe yahise akora kopi arangije ajya kuvuga ngo iyi ni fake news, ibi bintu ntaho mpuriye nabyo, ntago ari njye wabivuze. SKFM yakoze kopi yari ya Ruvuyanga yari yanditse igira iti rigani icyaha n'ikimuhama azahanwa. SKFM iravuga iti Ruvuyanga wa Radio Rwanda niho watangaje amagambo ati Ruvuyanga yagize ati Rugaju arakekwaho ibyaha, ariko rero arimo kugenda bibazwa n'inzego za gisirikare. Icyo navuga kuri iyi ngingo ni ugutegereza ubutabera bwa gisirikare icyo buzafata nk'umwanzuro. Ati icyaha n'ikimuhama azahanwa, icyaha kandi nikitamuhama azagirwa umwere. Ruvuyanga yakomeje agira ati ibyo nta bubasha tubifiteho, tuzategereza nyine ubutabera bwa gisirikare icyo buzatangaza. Mubyibuke neza iyi nkuru niba mwarayibonye, ubwo ndavuga bakunze gukoresha Facebook, WhatsApp, baba muri groupe ye ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Iyi nkuru yari iriho na link, iyi link kandi yahitaga kwinjiza muri WhatsApp ya Ruvuyanga. Ngo Ruvuyanga amagambo yatangaje ariko akimara kubona ko ibitangazamakuru biri kumuvugaho yahise yihakana. None se we aya magambo narije kubasomera hari icyaha kirimo ra? Hari ikibi yavuze? Ubutabera bukurikiranye rigani Rugaju. Rero icyaha n'ikimuhama azafungwa, ariko nanone igisanga nta cyaha kimuhama azagirwa umwere afungurwe. None se we kuki Ruvuyanga ari kwihakana ibi bintu? Natembereye ku mbuga nkoranyambaga ze zose nsanga n'ahantu iyi nkuru yabiri, niba yarayisibye niba atari wowe wayitangaje ibyo simbizi. Gusa nanone ushobora kubyemera niba warayinjiye muri iyi link ugahita ugera kuri WhatsApp ye. Nuko rero abafollowers bahari bakiyongera, niba warabibonye ubwo rero nawe aya makuru yayazi. None se we izi nkuru uko zikomeje kuvugisha abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, aho rigani Rugaju aramutse asohotse agasanga inkuru zabaye gucya, aho nayo yaba ari amakimbirane hagati ya Ruvuyanga ndetse na Rugaju rigani. Abantu bati
urwo ni urwango ufitiye Rigani Rugaju. Abandi bati nta cyaha wakoze kuba waranditse gutya, ati ibyo wavuze ni ukuri, ati kandi nta n'ikindi kintu twabirenzaho uretse nyine gutegereza inkiko za gisirikare umwanzuro buzafata, nta kindi twavuga. None se uyu mugabo koko ukomeje kwihakana ibi bintu kandi ariwe ushobora kuba yarabyanditse, hari undi muntu umwiyitirira wakandika amagambo nk'aya ngaya agashyiramo ubwenge nk'ubu ngubu ashaka kumusebya? Aha, reka tubihange amaso rero iby'imbuga nkoranyambaga mwa bantu mwe, ntitwabivuga ngo tuzabirangize, ibintu biraba natwe tugateraho amakomenti, ariko nanone ibiba byabaye akenshi na kenshi hari igihe biba bifite ishingiro, ariko ibindi hari n'igihe biza ari ibinyoma. Ngenda cyeka Ruvuyanga iyi nkuru yavuze cyangwa se amagambo yanditse ku mbuga nkoranyambaga ze nta n'ikibazo kibirimo, uretse nyine kwakunda abantu bakurura amakimbirane bashaka nyine gusebya umuntu, nta kindi cyaha kibirimo. Nawe niba ubona ko nta cyaha kibirimo cyangwa se nta makosa arimo, nyarukira aho hepfo ungandire kuri buto ya subscribe kugira ngo nyine ibiganiro nzajya nkora bizajya bikugeraho mu ba mbere, hanyuma unakoreshe ya bigera ku bantu benshi. Nge rero mubanye muri iki kiganiro nitwa Vincent, ukomeza kugubwa neza kandi ugira ibihe byiza, ndagushimiye.